Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko mumuhoraho. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire, kuko mutazi ibyo murimo. Bavandimwe bana b'Uhoraho, tumaze igihe tuganira, tumaze igihe twiga, tumaze igihe tugendana mu nyigisho, mu biganiro. Ibyo bifite aho byavuye mu gihe cyabyo. Iteka iyo tuganira twiga, nkunda kuvuga ngo buri kintu kigira igihe cyacyo, cyangwa ikintu kigira igihe gikorerwamo, uburyo gikorwamo, n'umurari kigendamo, ndetse kigira n'umujyo wacyo. Mu bintu bya mbere byatumye ntekereza kuri ubu buzima, n'inyigisho nahawe na data umbyara mu rukundo rwe rwinshi. Ndavuga data umbyara ku mubiri, mu rukundo rwe rwinshi, mu masomo yavanye mu buzima, kuko yagize amahirwe menshi yo kuba umunyabwenge cyane. Ntabwo mvuga umunyabumenyi, ahubwo yagize amahirwe yo kuba umunyabwenge cyane. Hanyuma agerekaho n'andi mahirwe yo kugira n'ubumenyi. Donc yabashije gukombina la connaissance et le savoir. Ni ibintu by'uruhurirane bigira abantu bake cyane mu buzima. Yabaye umwe mu bantu bateretswe isi imbere arayiyaka. Data ahuri urumuri n'urukundo kuri wowe. Hanyuma mu rukundo rwe atangira kunyereka amasomo y'ubuzima nkiri mutoya. Iyo atabikora icyo gihe, ngo ambwire ijambo ryitwa ngo njye mpora ndi inkwakuzi idasigwa n'igihe. Uyu munsi nta kiganiro mba mbagezaho, nta nyigisho, ndetse nari kuba ndimo niga nk'uko abenshi biga binyuze mu nzira y'imyumvire yabo n'imyemerere yabo ifunguye cyangwa ifunganye. Amahirwe rero nagize nuko mu byo yantwaye nkiri mutoya mbashije kubitanga ndi mu myaka 40 kuzamura, hanyuma bikaba byari kuba iyo atabikora byari kuba kugera iki gihe wenda undi nawe akabyigisha nkaba ndimo niga, nkazatangira wenda kubyigisha mu myaka 60. Kandi iyi si iratubaga nta kinya, murabibona. Hari n'igihe iyo myaka ntari kuzayigezaho. Ariko iyo umenye ukuri ukagushakisha ukakumenya, kurakubatura. Kandi iyo kukubatuye, burya kukubatura no ku rupfu.
Amaze kumbwira ko ngomba kuba inkwakuzi idasigwa n'igihe, numvise ko ngomba kujya nkora ibintu byose nirukanka. Noneho ndavuga nti ubu ngubu amanywa agira amasaha 12. Njyewe nzajya ngerageza mu isaha imwe nkora ibintu bitatu, hanyuma nzajya mba nkoze ibintu 36 mu masaha 12. Ibyo byatumye narahoraga nirukanka kandi nahoraga mpunda umutwe ku bintu, nahoraga mfite ibintu by'ibishyundu by'ahantu nagonze inzu cyangwa nagonze igiti kikanyeganyega, nahoraga ngwa mbona inyenyeri nka za zindi bajya babiri ko umuntu amukubise ngo akabona inyenyeri, ariko arandeka gato aranyitegereza agaseka, nyuma aza kunsobanurira ati ibyo nakubwiye warabyumvishe koko, ariko reka mbigusobanurire no mu bundi buryo. Nk'urugero, iyo nabyukaga cyane cyane nakundaga kubyuka saa 10:30, mbere yaho nabyukaga saa 7, nkaba najya kwirukanka. Hari n'igihe hari umuntu twajyaga tujyana muri siporo tukavuga ngo turagenda saa 10:00 tukabyuka saa 7 tutabizi, tukagenda tugakora siporo tukabona butinze gucya, abashinwa bakaza guhurura saa 10 bibaza abo bantu bakatwitegereza, ni naho byavuye kugira ngo baze kumfata banyigishe ibyo banyigishije. Aho ngaho nakoreraga siporo rero twarakoraga tugakora umubiri bavandimwe si ukwita kanarawukoresheje. Ingaruka ndimo ndazibona uyu munsi, mwamfura mwe mujye mwukora siporo, mujye mureka abana banyu bakore siporo nyinshi cyane zishoboka, mu byo bazabashimira nicyo kirimo. Hanyuma rero namaraga gukora siporo nagera mu rugo nkuhira za sipure, hanyuma igihe ngo twabaga wenda turi nko mu mujyi, igihe cyo kugira ngo inzu bayikorope abantu bagisinziriye nkaba ndayikoropye yose ibyumba bigera mu 8, nkajya gukoropa n'izo mu gikari, nkaba nsohokanye amasogisi y'abantu babaga bacumbitse mu rugo nkayasohokana nkagenda nkajya kuyafura. Ubwo namaraga kuyafura nkurikizaho n'ibindi, ibyo byose nakoraga nabivangaga ubwo ngubwo no guhura n'isafuriya nkaba ndayogeje, nahuraga naho bamennye amazi maze kuhakoropa nkaba masubiyemo, nkaba mvomye amazi yari serivye mu majerekani, nkaba ndirukanse inyuma nkaba ndahakubuye, nuko bantu bakajya bumva imirindi gusohora ndimo nkora ibintu. Saa 12 n'igice zajyaga kugera ibyayi byahiye, imigati nayizanye, ibintu byose abakobwa n'abagore babaga aho ngaho bajyaga kubyuka ngo bagire icyo bakora, bagasanga buri kimwe cyose kiri mu nzira. Data akabyuka akagenda azenguruka inzu areba ibyo nakoze, akadamaza ati ntihari niwe wakoze, ntihariya nti aza kuganira na sogokuru aramubwira ati ndagira ngo nzakoherereza umwana uzamwitegereze uzagira icyo umbwira, anyohereza kwa sogokuru. Ngeze kwa sogokuru naho mbikora gutyo, sogokuru yari muri strict cyane n'umuhanga nawe cyane kandi umunyabwenge, arabyitegereza arangije ashyira mu modoka aranzana ashyira data, barangije bajya kuganira banganiraho nuko. Ariko nina yatangiye n'izindi nyigisho za mashi branche meditation n'ibindi, hanyuma nibwo data yaje kumfata nyuma ngo sinamenye umugambi bamfatiye wari wose wari mwiza. Ubwo ndavuga sogokuru byara mama, nibwo data yaje kumfata anshyira mu modoka turagenda tugeze mu mujyi, ayiparika ahantu ku ruhande mu biti, arambwira ati tugende n'amaguru. Turagenda noneho sinzi ahantu twacimbura dutungutse se hashika, nuko arantembereza duca mu barwayi. Nari nakunze kubona mu mufuka we habyimbye ariko simbe nyimpamvu,
nuko noneho tukinjira mbona aribye ku gitanda cya mbere, ahise agenda asuhuza umurwayi. Tavuga nti burya papa uyu murwayi baraziranye. Nuko mbona amuhaye, akoze mu mufuka aramufumbatije, ahita ahindukira ku ruhande abona undi nawe ajya kumusuhuza. Twamaze amasaha nk'atanu muri sale imwe, y'amafaranga yarangiranye n'ibitanda byari muri iyo sale. Nibwo nabonye ko byari ibintu yapanze, nibwo nabonye ko yari azi n'umubare w'ibitanda kandi yari afite uko yabigennye. Kandi icyo nabonye nanone, ntabwo kuri buri gitanda yatangaga amafaranga angana. Aho yasangaga nta kibazo gihari, yabafashaga mu buryo runaka, ahari ikibazo gikomeye akabafasha mu buryo bwimbitse, gutyo gutyo gutyo. Ubwo ariko jyewe nabaga nanukiwe, tukagera ahantu hari umurwayi wikozeho kaka, amazuru nkayafungwa nkavuga ngo uyu musaza ntabwo ari muzima. Tukaba tugiye hirya nkasanga undi arimo araruka, nkafunga amazuru, papa akaba amufashe mu gituza, ni musaza aransiga ibiruti, uje niko nyuca ngo ajya hirya akanyitegereza akanyihorera. Nuko tugasohoka tukagera hanze, akambwira ati bariya bantu urabazi? Nkamubwira ntabwo mbazi, ni wowe ubazi. Ati nyamara urabazi? Ati kuva ku wa mbere nasuye kugera ku wa nyuma ni wowe nasuraga. Inti ati ni wowe nasuraga, nari ngiye gusura umwana wanjye wowe. Bariya bose barwariye hariya ni wowe, nari nagiye kugusura. Bariya bose nahaye amafaranga ni wowe. Bariya bose ibyo barwaye ni wowe, kuko ufite umubiri ushobora kurwara ibyo barwaye. Bariya bose ni wowe. Numva mu mavi hacitse feri, numva ahantu hose ntangiye kubyina seka degeri. Icyo yakirandenga ndamubwira nti nakundaga kuvuga ako kantu. Araseka arambwira ati utaha nzagutumayo, ubu uzaba ndarwaye ikintu ujye umenya ko nawe wakirwara, umubone nkawe umubaze icyo akeneye, kugira ngo nawe mwisanzure, umunsi warwaye utazagira irungu ugaheranwa. Ati sanzure icyo ukoze ikigarura kandi cyabaye cyinshi. Nuko mu gihe nari ntangiye kumenyera gusura abo barwayi, nigeze kujyayo, hanyuma nshatse kwinjira barambuza, nari nakerewe. Hanyuma nitegereza abaforomo bahari, ndabitegereza nza kubonamo umwe, najyaga mbona ati inshuti iwacu, ndamubwira nari nje gusura abarwayi none barambujije. Arambwira ati hariya harimo umurwayi ufite indwara yandura, arwaye igituntu, ntabwo dushaka yuko winjiramo. Atabandi baranywa imiti ariko we ntago aratangira kuyinywa, rero ugomba kumenya ubwenge ukajya wirinda. Ni byiza gukora icyiza ariko ukagikora unirinda. Iryo naryo ryari isomo. Gusa nyuma naje kubona yuko ushobora kugira neza ndetse ntwirinde kandi Uhoraho akakurinda. Data rero yaje kumfata nyuma ananyigisha amasomo 16 nkwiye kujya nitaho mu buzima, kugira ngo ntazategekwa n'ibidafite umumaro. Ayo masomo 16 niyo ngiye kubasangiza. Icyo ngicyo impamvu ngiye kugikora. Babyeyi, aho muva mukagera mufite inshingano zo kwigisha abana banyu inzira y'umwuka bakiri batoya. Mukwiye kubigisha inzira igana ku Uhoraho usumba byose. Mukwiye kubigisha urukundo. Mukwiye kubigisha igifite umumaro hano ku isi n'ikidafite umumaro. Mukwiye n'inshingano zanyu, n'inshingano zanyu. Mukwiye gutanga ibyiza ku bana banyu bakiri batoya, kugira ngo bazakure bafite amahirwe yo gutsinda byinshi.
mubazamukana n'imijugujugu, mukabaherekeza n'amabuye n'intosho, bagera mu kibazo mukazamura imipanga ngo muratema. Ntabwo nzi ubwoko bw'ababyeyi turi bo. Reka tujye muri ayo masomo. Ikintu cya mbere data yambwiye ko tout est temporaire, ni ukuvuga ngo ibiriho byose bifite igihe cyabyo. Nta gihoraho hano ku isi usibye mu ijuru. Hano ku isi nta gihoraho. Yasobanuriye yuko n'umubiri ubwawo ufite igihe cyawo. Ibyishimo bigira igihe cyabyo, umubabaro ukagira igihe cyawo, kwiga bigira igihe cyabyo, kumenya nuko. Ikintu cyose kiri hano ku isi gifite igihe cyacyo. Nta gihora gihanze aho ubigereranye n'umubiri. Isomo rya kabiri yarambwiye ngo ubuzima ntibugira ubutabera, ngo kandi ubuzima ntibugira ukuri. Yarambwiye ngo ubuzima buhutaza icyo busanze mu nzira bushaka no mu buryo bushaka. Ntabwo ubuzima bugira ukuri, ntabwo ubuzima bugira urukundo, ntabwo ubuzima bugira ubutabera, ntabwo ubuzima bugira ubugwaneza. Ansobanurira yuko jyewe ndi ku murongo umwe aho utangirira, mugenzi wanjye ari ku wundi murongo aho uherera, ko ubutabera bushoboka bwaba burimo hagati yacu mu cya kabiri cy'uwo murongo. Ariko ambwira yuko uko nzareba mugenzi wanjye uri hariya, nzamucira urubanza atari yagera no hagati. Nabo uko azandeba azahita ncira urubanza avuga ati uriya ni uyu nguyu, arebe uko nambaye, arebe uko nitwaye, arebe uko ndeshya, arebe uko nsa, arebe amatwi yanjye uko azamuye, arebe ayo maso yanjye atukura nk'ay'umunywarumugi, arebe n'ayo mazuru acumbikamo umwotsi nk'igitsibika. Nuko rero ansobanurira yuko ubuzima butagira ubutabera. Cya gatatu yambwiye nuko nta kiruta umuryango wawe, nta nshuti uzagira nziza izakurutira umuryango. Ntayibaho, detrompez-vous. Umuryango wakubera mwiza, wakubera mubi, nta nshuti izabura. Icya kane uri ku isi wese azagufata ukuntu bitewe n'uko wowe wifashe. Umuntu nushaka kumwereka ko wisananisha nawe azahita yishyira mu mwanya wo kugucira urubanza, akubwira ibyo wabuze kugira ngo use nawe. Umuntu nakureba akabona ufite wowe wundi, uri wowe nyawe, ntabwo ushaka kuba uwa bariya cyangwa uwo bariya bashima, azagufata nk'uwo nyamwigendaho agomba guha amahoro. Kwa kuba muri ba cyangwa kuba mu bitekerezo by'abandi
niho bahera bagucira imanza zigukomeretsa. Iyo ubaye wowe ukaba wowe wenyine ukajya nuko ugomba kubaho, ntutegereze icyubahiro ku muntu, ahubwo wowe ukacyiha ukiyubaha. Bariya biba ngombwa yuko bavuga ngo ariyubaha. Nguriya sinzi uko ateye ngo ariko ngo ariyubaha, sinzi uko ateye kuko ntabwo wagiye mu ntekerezo zabo. Ndagira ngo mbamenyeshe ko pardon, ibyago byose duhura nabyo kimwe cya gatatu kiva mu gushaka gusa nabo. Ntushake gusa nawe bwite. Jya wiyubaha, ukore icyo wumva kikubereye, ntujye kureba uko abandi bagifata. Wirinde gukomeretsa abandi, ariko ibyo ushaka gukora byawe wumva biguha amahoro, bari byo ukora. Icya gatanu yambwiye yuko ukwitanga umuntu agira akiri mutoya akabikorana, ari byo bimuha umusaruro mu gihe kizaza. Arambwira ati iyi mirimo urimo ukora ubona mukoresha kurusha ababoyi dufite bane, nkagukoresha nkagushyira mu nka ukagenda ukaba ujya gukuka ukajya mu nka ukagera gute, natunze inka nkiri umwana narabibabwiye. Ati ibyo byose bizakugirira umumaro numara gukura, bizakubera imbuto nziza cyane, uzazirya wishimye. Maze gukora koko aho nahuriye n'ibibazo nabivagamo, nta buzima buri hano ku isi nashobora kubamo. Nshobora kubyuka nkasanga wanteretse ahantu direct, nahita mba umuelectricien nkakora amashanyarazi, nahita nkora inzugi, nahita nabona igitoki umuntu cyamunaniye nkareba uko kingana, naba mbishoboye nkakikorera nkabona amafaranga. Ntabwo njya ndeba ijisho ry'undi imbere uko rindeba, ahubwo ndeba icyo nkeneye n'inzira yo kukigeraho n'urukundo mfitiye abo nshaka kugezaho ibyo ndi busarure mu cyo ndimo gukora. Ibindi byose je m'en balance, ndabyijugunyura cyane, ndetse nkabyijugunyura narangiza nkabyijugunyura. Uko ndeba n'uko mfata mafu, mfa kutagukomeretsa, mfa kutarengera, mfa kutagira gute, la reste ushobora kujya kureba ahandi niba ariho ndi, ibisigaye wajya kureba niba natembereye. Ariko ubuzima buhindutse direct, situation igezeho niyo mpita ninjiramo nkakomeza. Umvuga ngo dururiya ngo ejo yari uyu ngo dururiya ngo tore ngo dururiya do. Ibyo ngibyo ntagi uzareka kubivuga, ntabwo bigomba kukumbera obstacles cyangwa se obstacle ngo cyangwa inzitizi ngo bibuze kugenda. Nge ndakora icyo nshaka gukora kandi nerekeza ikiza kubanje. Ibindi vato promene ya gutembera, icyo ni ikintu buri muntu wese akwiye gukora. Ntukarebe ukureba, nuhura n'umuntu utari muzima mu mutwe azakubwira ngo dore ngo bigenda ngo umeze gutya ngo bwose baravuga ngo iki, baravuga ahabwa ibaza ngo ese wowe uravuga ngo iki ko umeze gutyo, ukaba ugiye wambaye utyo cyangwa ukaba ugiye aha naha gutyo, urabivugaho iki? Niko nk'uko ukwiye kumbaza. Naho abantu kuvuga ngo barambona gutya, ni ryari bazambona neza? Rero ukwitanga ugira uyu munsi niko kuzakuviramo ibyiza mu buzima buri imbere. Ikindi kwica ubuzima, ubwo ni ishema rya gatandatu, kwica ubuzima bwawe kugira ngo ukire, ukihanyagura ugakora amasaha n'amasaha ibikindi bike kugira ngo ugire umukiro n'ubwenge buke. Kuko icyo uri muhiga hari cyo kitwe faranga kizaza ukirye uri muzima. Rero niwica ubuzima ukaruha cyane ushaka amafaranga, amafaranga azaza gahoro gahoro, nawe ugenda upfa gahoro gahoro. Uzayaruhira azaza
azatangira kugusanganira nawe usanganira urwobo. Nta bwenge birimo, ngira ngo murabyumva. Aha ngaha ikindi nshobora kuvugaho ni uko agaciro k'amafaranga ku mukene, amafaranga afite agaciro kenshi cyane, ntabwo aba ayafite. Hanyuma iyo yashakishije akayabona, amafaranga ntabwo yongera kugira agaciro nk'ako yari afite, ntabwo yongera kugira agaciro nk'ako yayabonanaga, nk'ako yabonaga amafaranga afite akiri umukene. Amafaranga agira agaciro bitewe n'aho yarebera, mu mwanya w'umukire cyangwa w'umukene. Icya karindwi, gutinya gusekwa bikubuza kubaho ubuzima bwawe. Gutinya uko bagufata, gutinya uko bakwakira, gutinya uko bagutekereza, bikubuza kubaho ubuzima bwawe, ukabaho ubuzima bw'abandi, ukarinda uva mu mubiri ku isi utahageze, uba warabaye baringa. Icya munani, ibintu ntabwo bifite agaciro nk'uko mujya mubitekereza. Ibi bintu byo kugura amamodoka, byo kugura amazu, byo kugura amasambu n'ibiki byose, ntabwo bifite agaciro nk'uko mubitekereza. Urabigura ukabishyiraho ngaho, birahagije ko umwana ajya hariya hirya, n'undi akajya hirya, n'undi akajya hirya, umwe agakora muri twiga akarasa hejuru, ubwo amabase hafi, mukarwara diyare mu nda, ibintu bigacunshumuka, n'abarwaye constipation isasu rirabavura. Nta kintu kibaho cya mbere kivura constipation nk'isasu. Upfa kuba wumva avugira hirya no hino, bababajije bababwiye bati nimusohoke, ubundi bakarasa. N'urwaye constipation ya yindi yo mu rwego rwo hejuru ahita akira. Ngira ngo umuryango nyarwanda ibyo ngibyo urabizi, sinirwa mbijyamo cyane. Hanyuma rero iyo batangiye kurasa, ufite amafaranga utari bubashe kujya guhaha, nibwo ubona agaciro k'amafaranga ko hari aho kagarukira. Hanyuma iyo bibaye ngombwa ko habaho guhunga, abahunze murabizi, ya mazu, bya bintu birimo mwishimiraga, ya matapi n'amateleviziyo ya puse mirongo ingahe n'ibindi n'amamodoka, ubisiga nk'aho ari umwanda wo muri wese, ahubwo ukabona ko icyangombwa ari ubuzima bwawe, ukagenda. Ariko bwa buzima kuko ari bwo bufite agaciro, iyo ugarutse ushaka ibindi ukarenza na bya bindi, ntabwo ibintu bifite agaciro nk'uko mubitekereza. Ntimukabigwemo urwuba, ntimukabigwemo nta feringo mushinga amagahanga, mujye mubyitegereza uko biri, ntibikabahemuze. Iryo ryari rya munani. Irya cyenda ni uko nta joro ridacya. N'ijoro rirerire gute riracya? Yewe ubabaye, jya umenya ko nta joro ridacya. Tuza, wisohoka hakiri nijoro, wivuze induru hakiri nijoro, kuko hashobora kuba hari umuntu waguhigaga yakubuze akamenya aho uri. Wivuga, wisakuza, uko ijoro rituje nawe tuza, witonde, umucyo uraza. Abumva bumvishe. Icya cumi ni uko umunezero ni amahitamo. Le bonheur est un choix. Bitewe n'uko wifata, bitewe n'uko ubayeho, umunezero uzawuhitamo cyangwa ururere. Niwitwara uko bidakwiye, ngo nta munezero uzawushaka. Umuntu niwe uhitamo kwishima akanezerwa,
bitewe n'uko ahisemo neza akareba ibikwiye n'ibidakwiye akareba ifite agaciro n'ibidafite agaciro akanezezwa n'ibiri aho ngaho ashobora kubyaza umusaruro. Nigeze kujya gusura umuntu nsanga yicaye ku idebe n'umugore we barimo bavuga ngo ese ubu Imana izabaha intebe ryari ngo bajye bicara muri jaride baganire. Ndababwira nti muterure ibyo bikombe bya Nido mwicaye barabiterura bajyana mu rutoki imbere k'ahantu heza. Ndabwira nti mwicare mubwira mwibukiranye ukuntu mwakundanye. Baragenda barabyibukiranya ngiye nikoza hirya ngarutse nsanga barimo barasomana ururove rwabaye rwinshi. Ndababwira nti intebe ijyaho akabuno ntabwo ari akabuno kikorera intebe. Ntiburiya mukiri hariya mu nzu mwashakaga akabuno kikoreye intebe zimwe z'inzungu ariko ikibuno nicyo cyicarira intebe ntabwo ari intebe yicarira ikibuno. Rero niyo wakwicara hasi umunezero urahaba ahubwo ureba icyo ufite ugikoresha uko kingana kiraguha umunezero. Ingo nyinshi zikennye nabonye zigira umunezero kurusha ingo nyinshi zitwa ko zikize. Ibyo murabizi se nibwo mbijyamo cyane. Icya cumi na kimwe ni uko umwanya w'indagihe urimo ni ukuvuga mu moment présent nibwo buzima bwawe. Uyu munsi uyu mwanya nibwo buzima bwawe. Ejo hashize sahawe ejo hazaza sahawe. Umunsi wose ukwiranye n'ibyawo byiza cyangwa n'ibyawo byago. Umunsi uriho uyu munsi ni wo munsi uriho. Ibyejo no. Ndakubwira ko muri bice ufite nezerwa n'abawe. Ibintu ntabwo bifite agaciro nk'uko mubitekereza. Ibyo ufite bikeya binezerwemo n'abawe ubaho umunezero mwinshi cyane kuko nta kiruta famiye byasomo rindi twabonye. Cya gatatu nezerwa muri bike ufite n'abawe birebe byitegereza urabibona muri icyo gihe urimo. Le temps présent nibwo buzima bwawe. Igihe urimo cy'uyu munsi nibwo buzima bwawe. Ibindi byose waba wibeshye. Isomo rya cumi na kabiri buri muntu yitekerezaho mbere yo gutekereza undi. Ntibazakubwire ngo uriya muntu ni mwiza ngo atekereza abandi ngo akiyibagirwa. Detrompe-toi. Uribeshye. Arabanza akitekerezaho yamara kuzuzwa agatekereza undi. Ntitukajye turyaryana niyo wa mutagatifu umeze ute na wa wundi wabambwe haraho yagiye arira amaraso nkuko bivugwa ngo ibyuya by'amaraso biratemba ndetse atangira no kuvuga ati iki gikombe kindenge nyamara yaragiye gupfira abantu batagira ingano. Mbere niyo mutagatifu gute mbere yo gutekereza abandi ubanza kwitekereza. Jya umenya ko buri muntu mbere yo gutekereza undi rero abanza kwitekereza uwo ari we wese. Ikintu cya cumi na gatatu ni uko iteka umujinya uzajya ubonana umuntu uba uvuye mu bwoba. Iteka munsi y'umujinya haba hari ubwoba. Umuntu iyo abona ikintu kimunaniye atagisobanukiwe ahita arakara kuko iyo atabasha kugifata ngo agitegeke nk'uko abishaka ngo akiyobore nk'uko abishaka akizingazinga mu ntekerezo ze nk'uko abishaka ahita agira ubwoba. Yagira ubwoba agahita arakara. Niyo reaction. Ibi ni biki? Toka toka toka. Ibi ni biki? Si ibi ntabwo bisobanutse. Ibi ntabwo bisobanutse. Toka. Wewe. Ibintu. Ako kavuyo. Nuko. Kuko byamushobeye. Nta makuru abifiteho. Nta rutabi abifiteho. Ntabwo ari kubitegeka nk'uko abishaka. Azanye umujinya. Ariko umujinya utewe n'ubwoba bw'uko ari inyora ignorant ntabwo yabashije gusobanukirwa ibyo bintu. Niyo mpamvu mubona n'inyigisho z'umwuka umuntu azivuga nuko abanyabwoba
nibo ba mbere hehe ibyo bintu ntabwo bisobanutse biriya bintu ni bisatanisike biriya ko n'ubwoba kandi ubwoba buva ku mubi rero munsi y'ubwoba nako munsi y'umujinya haba hari ubwoba ubwoba bwinjiza mu mujinya ubwoba bwinjiza ni ukuvuga mu iteka munsi y'umujinya munsi y'amahane munsi y'uburakari haba hari ubwoba iteka ubwoba bujyana mu mujinya umujinya ujyana mu rwango hanyuma urwango narwo rukajyana mu mubabaro iteka tugira ubwoba bwo gutakaza tugira ubwoba bwo gutakaza ikintu gutakaza ibintu gutakaza abantu kuko hari ibintu tutabasha gutangira biba tutabifiteho gavanese ngo tubitege kuko tubitekereza tukagira umujinya ku bundi buryo Imana ubu ngubu yarabyemeye ibyo Imana yari iri hehe aho yari ruzahamenya igihe nikigera nibwo uzumva n'iryo jambo wavuze ibyo ari byo ntabwo uzi ibyo urimo icya 14 ni uko isi cyangwa se le monde est grandiose iyi si mureba ifite ibice byiza cyane ushobora kuvanamo umunezero ubashije kwitegereza igira ikintu bita diversité iteye ubwoba mufata amadege mukajya iburaya mukajya kureba inyanja mukajya kureba ibihugu runaka ntabwo muri capable yo kujya hano hepfo muri parike y'Akagera ngo murebe imisozi myiza ihari Akagera ni keza ndakabatuye ntago uhari wagenda ngo urebe inyamaswa zari uburyo ziberaho n'amategeko y'ishyamba aha nuko inyamaswa zibana bavanamo inyigisho ikwereka n'isibika tubana nazo izarizo cyangwa n'isibika turizo izarizo hanyuma nturajya no muri Nyungwe ariko urambwira parike ya Karahari nako ubutayu bwa Karahari urambwira wari visibe muri Namibia urambwira Etosha Namibia urambwira yuko agiye gusura imisozi miremire yo mu Burusiya cyangwa muri Amerika iki ariko nakubaza ko wari wagera muri parike ya Kagera uti oya nibyo ubuzima bushobora kuba butakwemera ko warahageze kuko wari mutoya ariko se nugera mu Rwanda ugarutse uzasimbukira mu Kagera ngo harebe ariko se nutanabikora tembera isi urebe ibyiza Uwiteka yaremye uvanamwe umunezero utuma utagira ubwoba bw'ejo hazaza kuko ubona ko harundi uri ahantu utagaragara witeguye kuzakwakira kuko yabiremye abikuremeye icyo gihe bigushyiramo urukundo yabiremanye ukumva yuko adashobora gutuma uheranwa n'urupfu uzahera mu ngo nimwe n'isafiri imwe n'umwuko umwe n'umuhini w'isekuru umwe kandi ufite amafaranga uyaryamiye ngo batayatwara bazayatwara gake se nako gasafiri bazakagukurikiza bakubije isomo rya 15 mujye mumenya ko ubuzima atari burebure bajya bavuga ngo umuntu ufite esperance de vie meze neza uriho wenda bakamubarira imyaka 85 n'urugero ngaho reka turebe ufite imyaka 85 umuratini yaravuze ngo ari sironga vita brevis burya umwuga uba muremure kurusha ubuzima ushobora kwiga umwuga urugero kubaza iyo byize ushobora kubikora imyaka 2000 ukibaza ariko imyaka 2000 ntabwo uzayigeza ariko wa mwuga wo urahari ni ukuvuga ngo n'umwuga uturusha kuramba ubuzima ni bugufiya ni ibiki urimo ukomeza ibintu wigira ha ubuzima ni bugufi iyo urebye umuntu w'imyaka 80 iyo aruhuka nibura amasaha 7 agati ya 7-8 ubuzima bwe buragabanyuka hahita havaho direct hafi kimwe cya gatatu akagwa mu myaka 53 noneho yaba ari umuntu mu buzima busanzwe ukora nibura amasaha 40 mu cyumweru havaho undi myaka 10 akagwa muri 43 ubu ngubu ni wa wundi uri hagati y'imyaka 25 na 35 ukibasha gukora aha rero ubuzima bwe buba bugufiya hanyuma
akirukanka inyuma y'ibintu adashyigikiye ubuzima bwe, ibintu byamara kuza bigasanga arimo ararembera bikaza atagihari bigahora bireremba ntawe ubishyikira. Isomo rya 16 data yanyiheye yarambwiye ngo jya ugira urukundo, ubeho ubuzima bwawe kandi uhore ubabarira. Nibyo bintu bitatu: jya ugira urukundo, baho ubuzima bwawe kandi ujye ubabarira. Nanjye ndabibahaye. Uhoraho abarinde.